Ebana reka nkurabure. Kunganya na Kiyovu Sport nta gitangaza kirimo, nta nabyacitse bro. Twebwe dufite morale, abakinnyi iyo bafite morale na ekipe yose ifite morale, n'abafana tuba dufite morale. Ni ukuvuga ngo iyi match mu bigaragara ikipe yacu yari iri hasi pe, ariko nubwo yari iri hasi, ni ukuvuga ngo twebwe twiteguye gutwara igikombe cya shampiyona, nabwo badufite. Ni ukuvuga ngo kuza muri stade, mu kibuga, uba wizeye résultat zigera muri eshatu: haba harimo gutsinda, gutsindwa no kunganya. Ibyo bintu uko ari bitatu, namwe ubwanyu mubizi cyangwa n'abakeba babizi, ntabwo bakanserereje ngo ndatsinzwe cyangwa ndanganyije. Ntabwo inota rimwe rinshimishije nk'umusiporutifu, ariko nzi neza ko ikipe igeze igihe igakina nabi, bibaho, kuko ntabwo umuntu wese aramuka ameze neza. Oya, uyu muto Uramuviye arimo aratoza abakinnyi nabi. Ebana arimo aratubabaza, ebana arimo aratubabaza. Nk'ubu ngubu dutaje tubabaye, ntabwo twabasha kunganya na Kiyovu. Tutaje tubabaye, ebana twabuze abakinnyi, bari abakinnyi bahagaritse, ebana nibo bari bagize ikipe. Résultat Kiyovu yakiriye. Kiyovu turayifelicita kuko yakinnye neza, ariko icyo dushinja APR, iri gukina umupira mubi cyane. APR amafaranga ya recrutement itanga, umukinnyi wa APR wenyine yahemba Kiyovu, ariko ikina umupira w'umwumbati. Umuntu urecrutira APR, abatoza, Imana izamuha umugisha. Umutoza nawe muri Umutoza. ya gatanu wapi? Nta mutoza guhera muri CECAFA kugera ku iyi nshuro nicyo ubona umutoza wa APR atoza wavuga nk'umusiporutifu. Umutoza wa APR nta mutoza umurimo. APR ihora izana abatoza bakina match mbi cyane. Ngandebera ubushize twanganyije, twatsinze dusufura, uyu munsi turanganije, kandi Kiyovu yadushije, ubundi yari ikwiye no kuba yadutsinze. Ariko APR nta kindi iri kuzira, ntabwo itoje abakinnyi, wagira ntibakirya, nta myuka. Sinzi nyine ikintu APR iri kuzira, natwe twarakiyobewe. Ikindi gihe cyo ashaka kugarukaho ni iki cy'abahuriga batubuza kuvuga amarangamutima yacu. Twebwe turi aba APR, sibyo? Tubuza kuko Binjirira ubuntu abangaba, ariko njyewe marategesheje moto ya 500 nkaza nkishyura tike. Ntabwo bari kutubuza kuvuga amarangamutima yacu, sibyo? Dufite ikibazo cy'umutoza, dufite ikibazo guhera kuri Mukura. APR itojwe nabi. Ni gute waba ugera ku izamu ugasubira inyuma? Turi gukina dusubira inyuma, ibintu turabihaze. Nta mutoza, CDS adufashe, nta mutoza dufite. Ndebera umukinnyi bita Denis Omedi. Omedi akinnye iminota 75, nta mupira n'umwe ateye imbere, imipira yose ayijyana inyuma. Reba ruboneka, ururimi rwasohotse, ballon zose ni inyuma. Reba Ramazani ugiyemo nonaha ntashobora kugenda. Oya, uyu mutoza ni ngombwa ngo tugire gutya ngo asimbuze, ntabwo ashobora kubona. Reka nkubwire, abayobozi ba APR nibatubabarire cyangwa batubwire ko twebwe abafana ikipe itatureba, tubivemo, tubivemo, nta mutoza uhari. Oya, ntabwo kumwirukana. Akina ballon zisubiza inyuma, kandi yatubwiye ngo akina ibijya imbere. Ntakine ballon igaragara cyangwa mushyiraho igitutu yatoza abantu. Ndetse ruboneka aramera nka rond-point ngo ni gutya. Umukinnyi wese wa APR ni inyuma, ni inyuma, inyuma. Reka ibyo turabihaze.